Mama, reka nkurate nkuvuge ukuri mubyeyi. Amezi 9 mu nda yawe uburwa ibyo ukunda, akamaro kagukwiye ndakakubuza, wirinda igihunga ngo nahungabana, ngo nanjye nzagabane iby'isi nishimye. Imvura yarogaga ikagucikiraho, wirinda kwiruka ngo udahungabanya iryo gi, wigengesera wambara inkweto ngufi, umutima mwiza uzira umunabi, ngo nkure neza numva urwo rukundo. Mubyeyi mama, ngeze ku isi nyakirana ubwuzu, ibyishimo birakurenga ubanza amarira, nyamara wari wuzuye ibyishimo mu mutima witegereza uwo muziranenge wari ukumbuye. Mama, urukundo rwawe rwuje ubutoni, ibere ryawe rimbera ifunguro ryanjye, ukarimpa undirimbira ihorere, nkura niyumvamo urwo rukundo, isoko yarwo ni mu gihe ni wowe mama. Mama, ijoro nkarikuraza ndira, ndi akana katazi iyo bigana, isaa 9 hose ukampeka, ntiwinubire icyo kibondo, ahubwo ukarushaho kunkunda. Mama, urandera ndakura, ndi akana gasuzugura, wavuga nkazamura intugu, ukampana bya kibyeyi, ugamije kumpugura ngo nzavemo uw'umumaro. Mama, ni wowe munyembaraga kuri iyi si, ukwiye ibyiza mubyeyi wanjye, mutinyuka tabara ishema ryanjye, gukesha byinshi ntabara, bahoramba mubyeyi mwiza. Mama, n'igihe abandi bandetse bamvuma ngo ntacyo nzimarira, nawe utuzavamo umuntu ukomeye mwana wanjye, ndagukunda uzahirwe, ubuzima bwawe buzaba bwiza. Mama, urenze kuba umwamikazi, undutira ubo nzi n'abo ntazi, ntako bisa kukugira nk'umubyeyi, bibaye ko nongera kuvuka, n'ibibero byawe nakifuza ko aribyo byongera kunkikira. Mama, ntewe ishema nawe, numva ngufitiye umwenda, nubwo wowe utanyishyuza, ngomba kubaho umunyembaraga, ikinyabupfura wantoje nzagihorana, nicyo kimperekeza n'ubu. Mama, mama wambyaye, ni kenshi ncika intege mu buzima, ni kenshi niheba nkigunga, ariko nongera kumva ubwira byuka, ngahaguruka nkongera nkabaho, umunyembaraga ni wowe mama. Mubyeyi, amasengesho yawe niyo antunze, ndabyumva ko uba umpangayikiye, uhora umfatiye iry'iburyo ngo mbashe mbone amaronko, urugwiro n'urukundo ni isambu itarumba wandazi. Mama, mama uri rudasumbwa, isoko imara inyota, wangize umugabo uhamye, ndabizi ururimi rwawe rwatura iby'umugisha kuri njye. Mama, uri ikibo kimbikiye ibyiza. Harya ngo impuzu itagukwiye igera icika, wowe mama kuri njye turahuza, imitima yacu irahuje, n'iyo mbabaye ubimenya mbere y'abandi, ukankomeza undinda kwiheba. Mama, ni wowe gitabo nigiramo byinshi, urugero rwawe nzarutora, urukundo rwawe nzaruhorana, urugwiro rwawe nzarukomeza, umunyembaraga nigiraho gukomera. Mama, ndakomeye kuko wabintoje, ijwi ryawe ryumva mu museke rimpamagara riti byuka ukore mwana wanjye, wihe icyuho abanzi bawe. Mama, uri umurinzi wanjye. Mama, tega amatwi wumve, ndagukunda bitari uburyarya, mfite ikimenyetso cy'uko duhorana, n'iyo nsikiye cyangwa nikanze, nanjye nti mama we, nguhorane mubyeyi ndagukunda.